urugo rwanjye kuba rukiriho nuko ndwishimiye nishimiye kurubamo mfite umudamu mwiza urabivuze ati ni mwiza ariko buriya ni mwiza imbere no kurusha inyuma wowe ku giti cyawe ubona ko umugabo ukwiriye umugabo nyaho umuntu akwiye kwita umugabo nyawe n'umuntu wujuje iki nubwo rimwe na rimwe harimo iki kintu cyo kuvuga ngo uburinganire ni iki biragoye ko umugore n'umugabo baringanira kuko ready cyo kintu ntabwo kigeze kikubaho kera tari mari hanyuma nuhe murimo uzi gukora mu rugo buri munsi ni terere pasi iyo ndi bujye buri gitondo kimwe mu bintu nkora witamo imyenda ndi bwambare nkatera ni pasi kindi nanone nkunda kwiyogereza nk'abana ikintu nishimira achievement ikomeye nagize tugiye ku mugabo rero umugabo agirwa umugabo n'agaciro k'ibisubizo azana ku meza ni ryari mu buzima bwawe wicara ukavuga uti iki kintu nageze ku bintu byinshi ariko iki numva ndi fier ikaze kandi kuri Rose Apart Hotel iherereye hano ku Gisimenti ni mu gikari cya Kamiria hano ku muhanda w'amabuye neza uhita ubona icyapa ni apartement nziza cyane harimo amacumbi harimo amacumbi meza cyane hari kandi na restaurant nayo bagira ibiryo bitangaje ibiryo biryoshye cyane uzahanyarukire ndabizi neza yuko uzakunda ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Rose TV show n'ibiganiro byacu bya buri munsi nongeye kubaha ikaze mbifurije kandi amahoro y'Imana aho muherereye hose hatandukanye uyu munsi rero nk'uko bisanzwe tuba turi kumwe n'umuntu tuba turi buganire ku ngingo zitandukanye zo muri ubu buzima tubamo bwa buri munsi ku munsi uyu munsi rero twagize umugisha tukagize amahirwe n'icyubahiro kidasanzwe kuba tugiye kwakira umuntu tugiye kwakira uyu munsi kuri Rose TV show ni umupapa ni umugabo kandi mu rugo hanyuma akaba umuhanzi docteur n'umwanditsi n'umuhanzi afite sevenini cyane wenda bimwe muri byo ntabwo tuze kuza kubasha kubivuga ari buze kuza kubitwibwirira ni we muhanzi wa mbere watwaye Primus Guma Guma Superstar hano mu Rwanda yatwaye n'ibindi bihembo bitandukanye bya hano mu Rwanda harimo za Salax Award n'ibindi top uraho neza ngo hari kaza urakoze kutwakira nishimiye cyane kukwakira nanjye ndishimiye kuba hano kuri Rose TV ni umugisha kwakira umugabo w'umunyabigwi nk'ibyawe hari ibyo mbashije kuvuga ariko hari n'ibyo nta hari n'ibyo wenda ntanazi murakoze kutwakira natwe dukurikirana Rose TV show so ni byiza rero ko tugiye kuba bamwe mu bantu basangiza abandi yaba ibyo dukora yaba ibyo mukeneye kumenya murakoze cyane mu minsi yashize ku itariki 5 z'ukwezi kwa 5 wasohoye album yego bamwe bayita esanse abandi esanse bavuga ngo izina ryaryo ni ibihumbi izina ryaryo ni esanse esanse bishatse kuvuga ni nk'ubwiza bw'igihangano bujimije ariko umuntu agenda avumbura uko arushaho kwitegereza icyo gihangano cyangwa kucyumva so kuri na album rero nyikora hari indirimbo zigera kuri 13 buri ndirimbo iriho ni nziza ifite umwihariko wayo natekereje izina na album nsanga rikwiriye kuba nyine igiteranyo cy'ubwiza bw'indirimbo ziriho so ntabwo wakumva indirimbo imwe ngo uhite wumva ubwiza bw'album ariko uko uzumva zose ujya kurangiza album wamaze kumenya ubwiza bwayo so ni iyo mpamvu ariko uretse n'ibyo ni intangiriro ry'undi muziki ndimo gukora ubu ngubu utandukanye cyane n'umuziki abantu benshi bagiye bamenyaho ariko mwiza
myiza kurushaho kuko buri ibintu bitera imbere ibintu birahinduka ariko impinduka nyinshi ziba ziganisha heza so no kuri na album nagerageje guhindura byo nkora injyana kuza upgradinga ku buryo zijyana n'igihe kigezweho kongera kuririmba mu rurimi abantu batari bamenyereye cyane Suga mbere nari ndirimbye icyongereza ariko nubwa mbere nakoze indirimbo igatangira ari icyongereza ikarindirangiza ari icyongereza mu rwego rwo kwagura atari ukuvuga ngo ndetse abafana banjye nari mfite kuko mfite benshi bumva icyongereza ariko no kongeraho n'abandi ko dufite abafana benshi bari mu bindi bihugu ariko tutarageraho kubera ko ibyo turirimba wenda ururimi batarwumva hari amaradiyo amateleviziyo menshi mpuzamahanga rimwe na rimwe no kujya gukina igihangano abanza no kumva ururimi icyo gihangano gikozemo so ni mu rwego rero rwo kugira ngo twagure tumenyekanishe ibyo dukora kurushaho ariko tunigarurire n'abandi bafana benshi bari aho hanze batigeze bamenya ibyo dukora cyangwa batajyaga babyitaho mutubwiye wo muri mu ncamake icyo album yanyu yari igamije wabonye abantu barayakiriye gute abantu bayakiriye neza ntabwo byantangaje kuko buriya si ubwa mbere nkoze ibintu wenda nsa nkaho mbitangiye wenda nta bandi babikoraga so expectations buri gihe iyo ugiye gukora ikintu kitafite undi muntu wagikoze mbere buriya niyo mpamvu ubona abantu benshi bakunda kwigana bakunda gukora ibintu byakozwe n'abandi kuko ntabwo muri kamere muntu abantu bakunda gutungurwa ariko nanone ku rundi ruhande iyo utitegura gutungurwa na nubwo gutera imbere nyine byoroha kuko iterambere iyo ukora ibyo abandi bakora iyo ukora ibisa n'ibyo abandi bakora rimwe na rimwe umuvuduko uba muto ariko iyo ushobora gufata risike ukavuga uti ngiye gukora ikintu gitandukanye n'ibyo abandi bakora iyo udahombye ukunguka wunguka neza cyangwa ukunguka cyane kurusha urwunguka abandi babona bakora iyo barimo kwigana iby'abandi ubwo niyo uhombye uhomba cyane niho mbyomba cyane so urumva niho havuye umugani w'abafaransa cyangwa abafaransa niho bavuga ngo iyo udafashe risike nta nicyo wunguka n'inyungu ntayo ubona so njyewe rero kubera ko menyereye gufata risike menyereye kwexplora ibintu bishya expectations zanjye zari uko nari nzi ko abafana indirimbo bazazikunda kuko ntabwo ari ukuririmba mu cyongereza gusa nakoze indirimbo nziza kandi mu rwanda tuza abahanzi bo hanze y'igihugu benshi baza bagahitinga hano kandi baririmba mu cyongereza so nanjye mu gukora ino album nayikoze ntayikora nk'umunyarwanda gusa ahubwo nayikoze nyikora nk'umuhanzi w'umunyafurika expectations zanjye ku banyarwanda nizo mfite no ku banyagana nizo mfite no ku banyafurika y'epfo nizo mfite no ku banyanigeria cyangwa abanyakameruni cyangwa abanyasenegal cyane cyane ko iyo ugiye ku isoko nyine mpuzamahanga ugerageza gukora ibintu biri kuri level mpuzamahanga icyiza gihari ni uko umunyarwanda ntabwo anyumvise ari ubwa mbere anyumvise mu matwi ye ariko n'abo ngabo itafari essence izashyiraho nzongeraho n'ayandi menshi ariko nzi neza yuko ari itafari ryiza kuko umuntu iyo yumvise indirimbo imwe akumva ni nziza iya kabiri iya gatatu hari trust yiyubaka ku byo ukora akagushyira mu bahanzi akunda indirimbo zawe akazishyira muri playlist y'indirimbo yumva ku buryo nyuma y'umwaka nyuma y'imyaka ibiri uba utakiri mushya aba ashobora gutekereza abari bumutaramire nawe akagupropoza wenda mukaba mwakumvikana cyangwa mukananiranwa ariko izina ryawe riba riri aho hafi so ni ikintu cyiyubaka iyo udatangiye ntabwo umenya uko urugendo rwari kugenda umuntu uri bubyuka avuga ati ndashaka kujya Nyabugogo cyangwa ndashaka kujya i Burayi ariko akirirwa yicariye mu nzu ntahazagera ariko uwasohotse niyo yagera ku irembo bati ni lockdown isubira mu nzu byibuze yanabimenye ko lockdown ihari so ni icyo ngicyo expectation kuko menyereye gukora maze gukora indirimbo magana nyinshi cyane so expectation buri gihe mba mfite iyo igihangano ntaragisohora n'ibyo mpita mbona igihangano cyasohotse byubatse iyo confidence
nagize mbere yo gukora essence cyangwa nigiye nayikoraga na mbere yo kwisohora nigiye nayisohoraga ko izakirwa neza kandi niko byagenze response ni nziza hano mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu ni gake giye nakoze album abantu bakayakira gutya cyane wow ufashe album zose nakoze kuko maze gukora album 9 iyi ni ya 9 navuga ko niyo album nziza nge bwanye nk'umuhanzi nakoze kuko biragoye kuba na wambaza uti nihe ndirimbo nziza iriho ntago nayibona zose kiri ku cyari kiri kuri list biragoye nawe ufashe essence ukayumva nge hafi ya zose narazumvise yego ngo nakubaza ngo niyihe ushobora gusanga uvuga uti niyi ariko hari niyi akaba niyi so iyo album imeze gutyo atari ibintu byigaragaza ngo uhite uvuga uti kuri na album wenda voice note niyo ndirimbo nziza ukabavuga voice note ukavuga mariwe ukavuga don't worry ukavuga fly away ukavuga superwoman ukavuga iyo uvuze indirimbo zirenze eshanu esheshatu already album iba yabaye nziza ikindi cyiza gihe ari buriya kuri album ntabwo isaza uwo munsi ni ikintu ushobora kumva n'indi myaka n'indi myaka uno munsi uracyumva indirimbo zimara so mu bikorwa nkoze uyu munsi nzi neza yuko album izaba igihe hari n'umwaka utaha arabaza bakiyumva ari ubwa mbere icyo gihe no myaka 2-3 so ni album nagerageje gushyira imbaraga muri karite ya production ariko no muri message nkora message itari so kuvuga ngo ni ibintu bigezweho bishobora kurangira ejo so ni ikintu kizamara igihe kinini message yo surtout abantu bazitom ngira ngo ni nayo mpamvu abantu bakubaha cyane mu bijyanye n'ibihangano byawe na muzika yawe nyine kuko message yawe urayitondera ubuzi yuko ngira ngo ushaka ko n'umwana wawe yumva nibo bantu ba mbere nibo bakwite ku ba mbere ngira iyo umaze kwikorera ugenda ukabanza ukabumvira kuko nyumvira mu modoka kandi buri munsi byibuze niba buri saha imwe bamara mu modoka mbajyana ku ishuri mbavana ku ishuri ariko noneho kugira ngo numve ko indirimbo bazikunda kuko buri umwana ni umuntu wa mbere uri honest iyo ikintu atagikunda ashobora no kubwira ati shyiramo ikindi ariko iyo mbabwiye ni mbashyiriremo indirimbo bahita bavuga ati turashaka indirimbo zawe ko nk'ubu ngubu hari indirimbo ntarasohora ariko imwe muri zo umukobwa wanjye mukuru ambwira ko ariyo ndirimbo akunda mu ndirimbo zose mu ndirimbo zose n'iz'abandi so wenda simbizi ashobora kuba harimo fanatisme irenze iri indirect ariko haba hari baba bafite YouTube agira gutya yaba ari kuri YouTube ugasanga arimo arazumva sinzi ko bari bumva wenda meaning yo kuvuga ngo reka tugende tumuhe views so bo bari honest so nibo ba critic ba mbere iyo nzi ko ibintu nakoze babyumvise babikunze mba numva ko nabandi bana bangana nabo bari mu kigero cyabo bazikunda ikindi gukora igihangano umwana wanjye yakumva deja mba numva nicyo gihembo cya mbere mba mbonye umuhanzi kuko si buri gihe hari igihe ushobora gukora nk'indirimbo ariko amagambo arimo ukavuga utari ko nk'umwana wanjye umunsi yakoze akayumva so iyo ugize amahirwe ugakora igihangano n'umwana wawe yakumva ku kigero icyo ari cyo cyose cyangwa azumve ejo bundi cyangwa abandi bana ku ishuri batari bumuserereho ni icyo gihembo cya mbere nk'umuhanzi cyangwa niyo ntego ya mbere nk'umuhanzi umuntu aba akwiriye kugira yego umukobwa wawe imfura ni umufana mukuru wa papa we ariko bose buriya ikintu kitangaje ku muziki ni uko buriya ni umwana w'umwaka umwe arawumva ashobora kuba atazi kubiririmba ariko mfite nk'umwana mutoya umuherereza afite umwaka hafi imyaka iri hafi kuba 2 ariko indirimbo nyine araziririmba mu burimi bwe so bikwereka ko ku kigero icyo ari cyo cyose umwana ashobora gukunda indirimbo ashobora kumva indirimbo ko ari nziza akayikunda cyangwa ntanayikunde ku igihe ari mbi so rero iyo bihereye kuri abo simvuga ngo nibo batuma mvuga ngo icyo nakoze ni cyiza iyo ndimo gukora album nyumvisha abantu benshi bashoboka kandi singendera ngo uyu muntu ni inshuti yanjye nyumvisha n'uri buze akambwira ati indirimbo ni mbi kuko nabyo mba mbikeneye cyangwa ari buze akambwira ati ano magambo arasanzwe kuko iyi ndirimbo itarasohoka uba ushobora kuyikosora nyine ibyo byose ibyo bitekerezo ukabishyiramo iyo rero yasohotse igasohoka ari nziza
usibye kuba wenda we wakwibuka ko abantu baguhaye ibitekerezo ukabashimira ariko umufana yumvise aravuga ati wow Tom Cruise none yakoze ikintu cyiza cyangwa umuhanzi yakoze ikintu cyiza so nayo mpamvu ari byiza kumva ibitekerezo no kumvisha abantu ikintu kitarajya hanze yego Tom reka tugaruke ku buzima twe twibanze cyane ku buzima bwawe nk'umuhanzi muri musique ariko kame ufite n'ubundi buzima uri umupapa mu rugo uri umubyeyi w'abana batanu biroroshye izo nshingano zo kuba umubyeyi w'abana batanu umunyamuziki ufite n'izindi nshingano mu kazi ka leta umuyobozi mukuru ikigo cy'igihugu gishinzwe gutanga amaraso n'umuyobozi wacyo izo nshingano zose kuzihuza ni inshingano zoroshye urumva birasekeje njye njya mfatira urugero ku mubiri w'umuntu nk'ubu iyo wicaye gutya umutima urimo gutera yego kandi n'igifu kirimo gukora n'umwijima urimo gukora n'impyiko zirimo gukora n'amagufwa arimo gukora amaraso n'ubwonko burimo buratekereza n'ibiha birimo birahumeka ibyo bintu byose ni systems zitandukanye ziba zirimo gukorera mu mubiri w'umuntu kugira ngo umuntu abashe kubaho yego nta kuntu wazitandukanya ntabwo wavuga ngo reka umutima ubanze ukore ibiha bize gukora nyuma so ni operating systems ziba zirimo gukorera mu muntu zituma umuntu aba umuntu rero nibyo ngibyo wavuze ni ibingira nyine jyewe ni ibingira wondiwe biragoye gufata kimwe ngo gitandukanye n'ibindi kandi biroroshye ko mushobora gukora bibiri cyangwa bitatu icyarimwe mushobora gukora iki ngiki ndimo nkora iki cyangwa nabandaje gukora kiri nkahita nkora iki so tuvuge nk'inshingano zo kuba umubyeyi si ikintu uvuga ngo ngifatira amasaha ubuzima bwanjye bwose mpfa kuba hari umwana waje ku isi ari jye umuzanye ubwo deje uwo munsi nibwo nari ntangiye urwo rugendo rwo kuba umubyeyi so icyo nkora cyose niyo ndi ku kazi sintakaza bwa mubyeyi niyo ndi mu nzira ngenda niyo ndi muri studio niyo ndi kuri stage niyo ndi muri interview nk'uku so icyo kintu kiraho nyine ntabwo giteze kujya so kukibonera umwanya we ntiwabura ntabwo umuntu yabura umwanya wo kubaho ntabwo wabura umwanya wo gutwara abana ku ishuri kubakura ku ishuri kumutwara kwa muganga kumujyana wenda mu bikinisho kumujyana gutembera akazi ko ni itegeko ko ngomba no kugakora kuko uvanyeho no kuvuga ngo kuko buriya njye nishimira iki gihe turimo nk'abanyarwanda ndimo ndabivuga nk'umunyarwanda pana umunyapolitiki iki gihe turimo ni igihe kidasanzwe aho u Rwanda rurimo kuva mu cyiciro kimwe rujya mu kindi ni igihe kidasanzwe kizibukwa mu bandi banyarwanda benshi bazabaho nyuma yacu kuko turi generasiyo irimo kubaka u Rwanda ruva mu mateka ya jenoside rwinjira mu Rwanda rumeze nk'ibindi bihugu byateye imbere so kugira rero amahirwe yo kuba ndi muri uru Rwanda nkabona akazi tuvuge mu kigo cyo gutanga amaraso nshinzwe ikipe ishinzwe gushaka ayo maraso ni amahirwe niko byita so ni ibintu mvuga yuko nk'uko nakubwiraga ngo ntabwo umutima watera ngo uvuge ngo reka mbanze mparire ibihaha ni ibintu byose ngomba gukora mu buryo bwa excellence yuko kino gihugu gikora iki gihugu buri kintu cyose ntabwo bavuga ngo reka duteze imbere ibi tube turetse biriya bizaba biza byose bigendera rimwe so rero nanjye ibyo iyo ndimo mbikora nyine mbikora with excellence uko mbishoboye n'ibijyanye rero n'umuziki n'ibijyanye no kwandika n'ibijyanye n'iki umwanya wanjye wose uhariwe ibyo nyine uhariwe ibyo ndabyuka mu gitondo tuvuge njyanye abana ku ishuri ubwo za nshingano z'ubugenzi zikozeho ngiye ku kazi ndakoze amasaha runaka niba ngiye muri pose hari appointment nk'iyi mfite nkavuga ngo reka nyifixemo nayivamo wenda nkasubira mu kazi nkakora nagera nimugoroba nkafata abana nkabajyana mu rugo nagera mu rugo niba ari ibijyanye no kwandika ibitabo cyangwa gukora umuziki bafite ayo masaha so ni ibintu byinjiye mu buzima bwanjye bwa buri munsi ku buryo bigoye kuba nakubwira ngo of course bisaba kubishyiraho umutima bisaba imbaraga kugira ngo niba wabyutse uri gukore gahunda eshanu zose uzikore ariko ni ibintu byoroshye kuko ni part of my life kugira ngo njyewe mbege mbashe kubaho ngomba kubikora nyine
kandi nkabikora mbyishimiye kuko kimwe ni umuhamagaro, ikindi ni akazi, ikindi ni inshingano, ikindi so ibyo bintu byose usanga umuntu iyo uri mu nshingano ugomba kuzishakira umwanya, iyo uri mu muhamagaro ugomba kuwushakira umwanya, iyo uri muri mu kazi nako ugashakira umwanya kuko buri kintu kiba gifite akamaro gifitiwe urimo kugikora. Yego. Ubwo nta kiburiramo par exemple madame. Oya, biragoye. Wenda abana bakabubona kuko abajyanye ukabakurayo muzike akazi. Yego. Hanyuma akaburiramo. Bisaba kubyitwararika. Bisaba kubyitwararika ndetse no mu minsi yashize byajyaga bikunda kumba rimwe na rimwe ugasanga nawe numva ko nyine uko ndi busy wenda nawe ari busy ariko maze kubyiga nta gihe kinini gishize ariko maze kwiga ko ngomba rimwe na rimwe no gutana agera mu rugo nkahita mubwira nti ngwino tujyanga tugahita tujya tukicara ahantu tugasangira. Akenshi iyo umuntu tuvuge yamaze gushaka yageze mu rugo hari izindi inshingano iyo zijemo ziba zisa nka kwa kundi umuhigi abonye urukwavu akarwiruka inyuma. So mukiruka inyuma y'ubuzima, mukiruka inyuma yo kwita ku bana, mukiruka inyuma yo gushaka minerivari, mukiruka inyuma y'ibiki, noneho ukibagirwa umuntu urimo kugendana muri icyo kintu. Rimwe wenda na rimwe nawe yaba bizi ntibuke ko icyo kintu mutarimo kucyitaho murimo kukibura ugasanga ubuzima bwarabishye, ugasanga sometimes muri stress mutazi impamvu. So naje kukiga si of course ntabwo turi ba bantu bakunda gusohoka kenshi cyangwa gukora iki ariko umwanya turi kumwe nawe turawubona. Ariko byabanje kubagoramo ntabwo nabyita ko byatugoye kuko ntitwabikoraga kuko tutari twabishyizeho umutima, ntabwo twari tuzi ko biri important. Ariko ubu twarabyize tuzi ko biri important. Nshobora kumugeza mu rugo mu gihe abana barimo wenda hari nk'abakozi barimo kubitaho barimo kuboza bakora iki, tukajya mu modoka tugatembera gusa mu muhanda mukabona umwanya wo kuganira. Umwanya wo tuba tuwufite kuko amahirwe mfite madamu wanjye arikoresha, ntabwo afite boss umubwira ngo zinduka ko wakererewe ku kazi ngwino no muri weekend ukore. Ntabwo ayo mahirwe ntabwo nabyita ibyago kuko nayo ni amahirwe kuko mbyise ibyago udafite akazi yakumva ko ndimo kugira. Ariko ugira amahirwe meza nubasha kwikoresha. Iyo wikoresha wipangira igihe cyawe ukavuga uti ndumva naniwe ndirirwa ndyamye, ndumva mfite umwanya wo gukora nifitemo imbaraga, ukanakora ukarenza amasaha. We rero ayo mahirwe arayafite. So ibyo bintu rero bikaba byaratumaga sometimes umuntu aba yakwibeshya ko umwanya twawubonye kuko nimugoroba twari turi kumwe ku manywa twahuye. Ariko rimwe na rimwe n'abantu babana mukeneye kugaragaza yuko mwacreatinze time yanyu. Nubwo twisanga turi mu cyumba turi babiri, twisanga wenda twicaranye ku meza, twisanga wenda tu, ariko dukeneye kugaragaza ko ari ibintu twacreatinze twabishyizeho umutima, twabaye intentional. So icyo kintu rero nicyo nakubwiraga twize mu gihe cyashize, twize ariko ndavuga kuri igihe kuko nk'uko wabyumvise hari igihe umuntu aba azi ko yabikoze nagiye anakoze ariko n'icyo gihe kiba kiri ngombwa. Ubwo ahangaha mbarije n'ubundi n'andi makupure yose kuko iyo tugize Imana yo guhura n'umuntu wubatse ngewe kuri ngewe nka Rose biba ari umugisha kuri nge kuko nkunda umuryango pe, nkunda amakuple, nkunda famiye. Rero ikintu cyose cy'ubwenge gishobora kuva ku muntu wubatse ndacyubaha. Hanyuma nicyo kintu wigiye mu kuba umupapa? Ikintu nigiye mu kuba umupapa ni uko ntabwo ari ikintu gisubira inyuma. Iyo wabaye umupapa nyine ni urugendo uba utangiye, cyane cyane ko hari umuntu wundi uba ugufata nka byose. Buriya abana uko wenda umuntu yafataga mama we cyangwa yafataga papa we ni urugero rw'uko nawe bagufata. Ni ukuvuga ngo ububaye wa muntu abona ati none ubu singipfuye. So icyo kintu kiba gikwiriye kuva mu bitekerezo kikajya no mu bikorwa. Of course ubwo kiba cyinjiye mu kuvuga ngo ugomba kwita ku mwana, ugomba kumubera n'urugero.
ugomba kumutekerereza ukamufatira ibyemezo ku buryo umuremamo umugabo cyangwa umugore ukwiriye w'ejo hazaza kumutekerereza kuko wenda challenges dufite uno munsi sizo abejo bazaba bafite ukamupositiona kuri level yaho ejo azaba abasha guhangana ni tuvuge nk'urugero uno munsi wakubwira ngo ibintu byarahenze ku masoko ariko turi muri 2023 wenda muri 2030 ho bizaba ari ibintu bidasanzwe so ukabasha gutekereza kuri iyo level yaho mu kwirwanaho uri muri mu Rwandaho uno munsi ariko ukanazana mu Rwandaho n'icyo gihe ukamuhagarika ku birenge bye kuburyo abasha guhagarara yemye muri ibyo bihe so ni urugendo umuntu nyine abatangira udashobora guhagarara kuba umugabo ukwiriye nkuko warubivuze umukubitegura no kumubana umuntu abafite wowe ku giti cyawe ubona ko umugabo ukwiriye umugabo nyaho umuntu akwiye kwita umugabo nyaho ni umuntu wujuje iki na formule bigira buri umuntu ahabwa agaciro bitewe n'ibisubizo azana ku meza yego ni ukuvuga ngo hano hanze by'umwihariko cyane cyane ku gitsina gabo buriya abagore bagira amahirwe nubwo rimwe na rimwe harimo iki kintu cyo kuvuga ngo uburinganire ni iki biragoye ko umugore n'umugabo baringanira kuko redi niba najya no kuri leve imwe umugore azaba asumba umugabo kuko hari amahirwe umugore avukana hari amahirwe yo gukundwa kwari abagabo batagira mumbaraga nyeza we umuntu ashobora kwa accommodatinga mukabana waba uri na hard working bikaba ari akarusho niyo mpamvu hari imigani cyangwa ibitekerezo bya ba Sandrio cyangwa Cinderella aho umuntu yabaga ari umuntu bafata mu mucakara ariko akazarongorwa n'umu prince akazaba umwamikazi so hari amahirwe menshi umuntu abona iyo ari igitsina gore bitavuze ngo igitsina gore cyose gicungire kuri ibyo njye mfite abakobwa batatu bifuriza kugera ku nzozi zabo nk'uko mbyifuriza abasaza babo badacungiye ku mugabo cyangwa ku wundi muntu ari wese wabagirira impuhwe ariko ntibibujije ko igitsina gore hari amahirwe kigira so tugiye ku mugabo rero umugabo agibwa umugabo n'agaciro k'ibisubizo azana ku meza ameza yo mu rugo ameza yo ku kazi ameza yo muri sosiyete so icyo ni kimwe ariko nanone kuba umugabo nyamugaho bisaba kubikora uri conscious si ibintu utoragura ibintu uharanira kuba imbwa biroroshye buriya washatse gupfa ushobora kubwira abantu uti mwisaha imwe ndaba mpfuye hari chance nini 99% ko mwisaha imwe waba upfuye kuko ushobora kujya muri etaje ya 14 ukinaga ugahita upfa ya chance noya ni kwa kundi nyine utapfuye wenda ugahita uba paralize cyangwa ugahita ikimuga ukamugara sorry ariko ibibi kubigeraho biroroshye kubimuga biroroshye kuba umuntu udafite icyo amaze muri sosiyete biroroshye hari umuhanzi yigeze kuvuga ngo muri ino minsi birasaba kwigira igicucu cyangwa ikigoryi kwigira ikigoryi biroroshye kuba umugabo rero biraharanirwa biravunana bisaba kugira ibyo wigomwa bisaba kuvunika bisaba kuryama amasaha make bisaba kuryama utinze ukazinduka bisaba kugira ibyo wiyima kugira ngo wenda bawe babibone bisaba kwitwararika so hari ibintu byinshi biri around kuba nyine umugabo nyamugabo ariko ibyo byose ikibi icing on the cake cyangwa ikibigira akarusho ni ibisubizo uzana ku meza yabo muri kumwe haba ari mu rugo haba ku kazi yaba mu buzima bwose muri rusange yego nibyo umugabo igihe cyose niyo wa mugani niyo umugore yaba afite bya mirenge uhora amaso yawe amugarukaho n'ubundi hari ukuntu bijya kumera nk'uko kw'abana nyine baba bareba papa babo babona ababyeyi bakabonamo byose hari ukuntu bigaruka no ku mugore ukumva yuko yego ndafite ibi ariko reka mba keneye approve ariko hari abatabyumva uko iterambere ryazanye feminism buriya ni nk'uko n'ubundi bavuga ngo inyuma y'umugabo ari we wese aba hari umugore buriya iyo ufite umugore
reka ne kuvuga muzima ko nta n'umugore upfuye ubaho ariko ifite umugore nyine ugushyigikira uri umugabo ugera ku bintu nawe ubwa utakagezeho uri wenyine icyo ni ikigaragaza yuko buri umwe afite pati ye afite uruhare rwe mu kurema umugabo wa nyawe no mu kurema umugore wa nyawe abo bantu bombi bagomba gushyigikirana ariko biranashoboka ko n'umugore ashobora kugira ibyo yigezaho wenyine kimwe nk'uko n'umugabo ashobora kugira ibyo yigezaho wenyine ariko iyo bombi bari kumwe bagashyira hamwe imbaraga bagera ku byo batakagombye kugeraho cyangwa batakabaye bageraho bari bonyine umuntu ari umwe ku giti cye kuri wowe urugo rwiza udefinisa gute to narwo nta definition imwe ibaho y'urugo rwiza urugo rwiza n'urwo banyirarwo baboneyemo amahoro yego ntabwo ari ukuvuga ngo wenda n'urutunze bya mirenge yego kuko buriya hari n'abantu bibeshya ngo ubutunzi ni ubusa ariko ubutunzi si byose ariko ni byegereye byose kuruta uko ubukene bwegereye byose so ubutunzi bufite hari stress zimwe na zimwe utagira of course nanone ugira stress kuko tuvuye no ku bantu tukajya no ku bihugu nta gihugu na kimwe ku isi kiriho kidafite ibibazo ariko ibibazo Amerika ifite bitandukanye n'ibibazo wenda Ubushinwa bufite cyangwa Senegali cyangwa Korea cyangwa u Rwanda rufite uko ibihugu bigenda bitandukana haba mu bukungu haba mu iterambere haba mu ki nako n'ibibazo byabyo bitandukana n'abantu nuko wenda wo ushaka kufite ikibazo cy'ibyo uri buryo uyu munsi undi afite ikibazo cy'amafaranga y'umusoro wa kontinerizi ariko yariye mese aho kugira ikibazo cy'ibyo uri buryo n'ikibazo cya kontineri wahitamo iki cya kontineri so kuko ibyibanze wabikemuye so n'urugo rwiza rero nuruhesheje amahoro abarurimo aho umugore umugabo w'abana batekanye ntawe ufite impagarara impagarara wenda zitewe n'ubukene zitewe n'amakimbirane zitewe n'ibindi bibazo zitewe n'intambara zitanga baturutse wenda zaturutse no ku bindi ariko byose bikaba byanabaho munafite n'ubushobozi ubushobozi buri material kuko buriya ubushobozi ni byose tuvuge kugira ngo ino TV show ikunde nuko ufite team igufasha kuyitegura ufite ibikoresho byiza ufite ahantu heza ho gukorera utandukanye n'umuntu ufite igitekerezo kirenze wenda icyawe ariko udafite ubwo bushobozi so niyo wavuga ngo mwese muratekanye ntabwo mutekanye kimwe so ubi translatinze no mu buzima busanzwe urugo rwiza n'urubasha kugira ayo mahoro ariko runafite na material possession ituma rubasha kubona ibintu by'ibanze uticara wifuza uti cyari kuma wenda nkabona ubushobozi n'umwana wanjye ubwenge mbona afite yari kuba ageze kuri ibi cyangwa umugore wanjye yaba wenda nagira ubushobozi bwo kumujyana muri salon de coiffure nziza afite imisatsi myiza akunda gusa neza ariko nta bushobozi bwo kumugurira imyenda myiza mfite nkeneye nakabaye njyana ngusohokana ariko ubushobozi ntabwo hari so hari ibintu biri basic sometimes abantu baba banafite bakayifata nkaho ari ubusa ari ibisanzwe ariko bituma nyine n'abantu babaho batekanye yego Tom uri umustar abantu nyine mu bantu badukurikiye abenshi barakuzi kandi hari nuko wenda urabona twebwe turi kubarebera hariya kuri stage so indirimbo wakoze ibitaramo amakonsert atandukanye hari iyindi shusho tubabonamo hari ukuntu tureba tukareba nka couple ya Tom Cross tukavuga wow ngewe ku giti cyanjye umugore wawe ndamukunda mbona ari mwiza pe uze kuza kubimubwirira uze message yanjye ndaza kuyimubwira uze kuyitambuza hari ukuntu umuntu areba akabona nka couple yanyu ukabona ni couple nziza iri ideal turi kurebera ku maso yacu twebwe nyine nk'abareba kuko ntabwo tuzi ibirimo indani ariko hari igihe ureba iby'inyuma bikaguha wenda no kubona iby'imbere ukabitekereza ushobora kwibeshya cyangwa se ntunibeshye urugo rwawe wowe urudefinisa gute twebwe hari uko turufata urugo rwanjye kuba rukiriho ni uko rwishimiye nishimiye kurubamo mfite umudamu mwiza urabivuze ati ni mwiza ariko buriya ni mwiza imbere no kurusha inyuma ni inshuti yanjye
ariko ni n'umuntu mba hafi n'abantu babana nawe haba arabo muri famiye ye bwite muri famiye yanjye inshuti ze n'umuntu mwiza bakunda ntago bamukunda gusa byo bya feva n'umuntu ubiharanira kuko niko ateye agira umutima mwiza so rero icyo bituma kubana nawe binyorohera binyorohera kubera iki kuko inzozi mfite iyo nzimusangije akenshi arazishyigikira ku buryo bimfasha nyine gukomeza gukora bimfasha gukomeza gukora kandi icyo nicyo kiba ari ikingenzi mu rugo nawe inzozi afite ngerageza uko nshoboye kumushyigikira so icyo nicyo cy'ingenzi so ntago navuga ko tubikorera kubera abantu icyitegererezo ariko tubikorera twebwe kubanirana neza no kugira amahoro kuko niyo y'ingenzi ntabwo wakora album y'indirimbo 16 nziza udafite inspiration utabasha kujya muri studio utabasha kubona amafaranga kuko business y'umuziki ni business imeze nko guhinga ikawa ntabwo ari ikintu uri bujye kurangura mu Bushinwa ngo ukizane uwo munsi uhita ubona inyungu so no kubona umuntu cyane cyane abahanzi ibyo bintu barabyumva kubona umuntu ushobora ku understanding your vision akanayishyigikira ibintu bidasanzwe so rero kuri we arabyujuje arabifite so ni ndamushimiye ariko nuko genda ubona urugo rwanjye rushanwa rurimo ibyo kuba icyitegererezo ariko uko tumeze biradushimishije uko tubanye biradushimishije tugira challenges nk'iz'abandi bose ariko icy'ingenzi iyo ubana n'umuntu ari inshuti yawe actually niwe inshuti yanjye ya mbere kurusha inshuti zanjye zose so ibyo rero biba biborohereza gukominika bikanaborohereza kuva kaminga cyangwa guhangana n'ibibazo ibyo ari byo byose mwahura nabyo ako kantu batwigishije kuba inshuti n'abo tubana bitworohereza mu kubasha gukominika no kubasha guca mu byo dushobora gucamo ibyo ari byo byose njyewe ko ndagatahanye nizere ko hari n'abandi bari karibuze kuza kubaka reka mbe ngarutse gatoya kuri kariyeri yawe nanone ariko kandi ijyanye n'utubazo dutandukanye tw'amatsiko uri umustar hano mu Rwanda ndetse no hanze abantu benshi barakuzi hari ahantu wari wagera hano mu Rwanda ugasanga nta muntu n'umukozi hano mu Rwanda biragoye ukagenda ukibanukira hariya hepfo ukajya ureba se abantu ntabwo banzi buriya umuhanzi iyo akizamuka iyo akirimo kubaka izina uba wifuza ko uciye hose abantu bahindukira bakakureba kuko nicyo kimenyetso cy'uko bakumenye buriya uciye ahantu abantu bakaba bakuza ariko ntibahindukire ntibakore iki sometimes wenda ushidikanya ku byo urimo gukora cyangwa iki ariko icyo kintu wamaze kukibona ugera noneho wifuza ko wafitinga muri sosiyete ntawe mbese ufatiye attention nyinshi wifuza kuba wagenda ahantu mu mahoro yawe wifuza kuba wakwicara muri resitora ukaba warya ntawe uguhagaze hejuru cyangwa uza kugufotora ibyo umuntu arabyifuza so ngira amahirwe kuko ndi umuhanzi ariko utihisha abantu simvuga ko wenda batameze nkanjye bihisha abantu ariko hari igihe uba ubayeho muri lifestyle ituma uhurira n'abafana bawe cyangwa n'abantu mu bitaramo cyangwa mu bintu bijyanye n'umuziki gusa njye rero mpurira n'abantu no mu kazi kanjye ka buri munsi ntabwo nkunda kwihisha icyo kintu rero gituma nshobora no kuba nahura n'abantu banzi ariko batandangariye cya kindi twifuza umuhanzi aba yifuza nzi uko nshobora kugenda muri Remera n'amaguru mpura n'umuntu ambwira bite Dr bite Tom Close bite banyita amazina atandukanye
ariko akandeka nkagenda atandangariye atansabye ifoto nzi nuko nshobora guca muri Remera abantu banyiruka inyuma so icyo preferinga rero nuko nicira muri Remera of course abantu si ntacyo nabikoraho ngo be kumenya kuko nabyo ndabikeneye kugira ngo nindamuka nkoze ibitaramo abantu babyitabire ngize brand nkorana nayo namamaza cyangwa yanjye ibona abakiriya ariko nanone nkeneye no kubaho ubuzima kuko nshatse ko kimwe kiruta ikindi hari icyo gihe nabura ushobora kuba umuhanzi ariko utarabayeho ubuzima bwe uhora yikingiranye mu nzu uhora koze iki so ntabwo navuga ngo rero hari aho ngira abantu ngo ntibamenye ariko henshi iyo mpageze abantu bamenye kubana nanjye banyishimiye ariko batambangamiye mu buzima ndimo bakakubahira wowe wanyawe n'ubuhanzi bakakumenya yego ariko kame batakubangamiye ubwo en fait mpamvu iki kibazo nari nibajije nibaza umuntu nyine uzwi wizi neza ko azwi cyane nibaza uramutse ugeze ahantu ugasanga nta muntu umwe wahindukiye nta muntu umwe wa ukuntu nyine umuntu ashobora guhita yiyumva kumva yuko hari nshobora kuba ntarakora sinavuga ngo ntabwo bikiri mu byo mu bimpangayikisha ntabwo bikiri mu bimpangayikisha ariko tuvuge ndamutse mfite igitaramo muri Kigali ngaca ahantu ngasanga ntababizi ko icyo gitaramo gihari nibyo byampangayikisha ariko kuba naca ahantu kumenya kwawe wenda biri bugira amafaranga bihita bituma ngira nibyo byampangayikisha ariko utanzi hari abanzi urumva ndishuwa ko abanyarwanda baranze ndishuwa ko naho ntaragera bataramenya nuko ntarahagera kuko niba hari ibyo nakoze byatumye hari miliyoni imwe cyangwa ebyiri cyangwa eshatu cyangwa enye z'abanyarwanda bamenya Tom Cruise uwo ari we nzi neza yuko ibyo bintu bigeze muri Cameroon na Cameroon yamenye so icyo nshyiraho imbaraga tuvuge iyo mbaye strategique nkavuga ngo wenda nkeneye kwagura umuziki wanjye nshyira imbaraga mu gutuma menyekanaho nzabasha kuwucuruza kuruta kuvuga ngo kumenyekana kuko publicité se itari bugira iki kwinjiriza nta kimaze kuba wahura n'umuntu akaba akuzi itari bubikuremo inyungu runaka ntacyo bimaze yego ni ryari wigeze kumva umeze nkaho pano umeze nkaho wumva watsinzwe muri ubu buzima cyangwa se muri no industry ya music urimo je ni gake ariko sinavuga ngo byigeze bibaho ariko ndi umuntu udakunda kuba ikibazo kuko ndabizi ko kuba ikibazo ntacyo bimaze nta muntu wari wakora igitaramo ashingiye ku madega yakoze wenda ngo abantu baze cyangwa ngo akore album mbi bikora amakuru bitume wenda abantu bayigura abantu benshi bakunda ibintu byiza abantu benshi ba progressing ni abantu bari positive bakora ibintu bigirira akamaro abantu benshi so sindavuga ngo natsinzwe ariko umunsi naba ikibazo nibwo nakumva ko natsinzwe umunsi nabyuka abanyarwanda benshi bababajwe n'ikintu kibi nakoze bababajwe na dega wenda runaka nakoze nk'umuhanzi nibwo nakumva ko natsinzwe ubwo ngwaye senariyo yuko nakumva ko natsinzwe ariko kugeza ubu nta gihe nari numva ko natsinzwe hari ikintu nigiye cyane cyane ku basportifu ejo bundi hari umukinnyi ukinira Bucks yo muri Amerika baramubwiye bati isezo yanyu ntabwo ibara nk'aho yabaye feria kuko barangije ibyo bita season isanzwe ari aba mbere ngira ngo cyangwa aba kabiri ariko bagiye mu playoff bahita bavamo bakubitwa n'ikipe yazamutse mbese yari izamutse ku mwamba noneho baramubaza kuko nko mu myaka ibiri ishize ikipe niyo yari yatwaye NBA arababwira ati rero konsepti yo gutsindwa ntabwo ijya ibaho muri siporo ahubwo icyo umuntu akoze iba ari intambwe imugeza
kuri end goal y'intsinzi. Ati twatwaye shampiyona twari tumaze imyaka 50 dukina tutarayitwara. Kuri je nago nabara ko iyo myaka 50 yose twaferinga gahungo twari turimo duteri mbese duteri intambwe tuganisha ku ntsinzi yo kuri uwo mwaka wa 50. So rero no mu muziki cyangwa no mu buzima ntabwo nkibona feria nk'imwe muri outcome z'ibintu. Buri ukoze ikintu ntigikunde cyane cyane buri abantu baba muri science kugira ngo tuvuge nk'urugero bakora urukingo rwa COVID. Bari bamaze gukora trials zirenga 200 cyangwa 1000 cyangwa 1000 bingahe byanga. Ariko iyo byanze bo babifata ko umenye bumwe mu buryo utakongera gukora mu bya bintu. Kuvuga ngo utaragerageza ikintu cyari kikiri muri options zawe. Tuvuge wari ufite inzira 1000 zigiye i Roma ariko ugiye muri mwubonye irafunze usigaranye 999. Uko ugenda unanirwa zigenda zigabanuka noneho ugasigarana 10 kuvuga uti muri izi 10 harimo imwe iri bungeze aho ngiye. So no muri music nuko ni gake navuga ngo na failinze kuko biba binyigishije icyo nakwita feria cyangwa we wakabaye wita icyo nakabaye nita feria cyangwa nawe wakwita feria cyangwa gutsindwa ahubwo wari bumwe mu buryo bunyoboye kunsinze yego kubera yuko namaze kubona ko ntagiciye muri iriya nzira ahubwo ngomba gufata izindi zisigaye uko ngenda ntsindwa kenshi ukurikije uko abantu babyita gutsindwa niko ngenda ahubwo inzira ingeza aho ngiye iba clear kurushaho yego so ni navuga nuko nabisubiza navuga ko ntabwo nigeze mbona nakwibona mvuga ngo aho ndafeyirinze kubera ko insinzi kugira ngo umuntu ayigereho hari byinshi abasha gukora buriya mu myitozo umuntu uzabona atera penaliti neza mu myitozo aba yarahushije nyinshi akabona uruhande adakwiriye guteramo akabona imbaraga akwiriye gukoresha mu kaguru uko zingana kwa feyiringa rero agenda bikosora agera ahantu none haba umuhanga muri ibyo bintu wow ntagiye na kimwe ugeze ubyo kugasanga ewan telefone yawe irenda nko guturika kubera abantu ari kuguhamagara kubera nta kintu runaka cyabaye kuri social media turi mu isi iri gukoresha social media cyane igira n'ibinyoma byinshi ugasubyuka ku gitondo ugasanga ewan Tom wamuhimbiye nk'ikintu cyakindi nyine nawe bivuze kuvuga uti none se nk'umuntu wagitekereje kwe iki kintu yagitekereje gute ntabwo byigeze bikubaho na rimwe muri bijya bibaho nk'igihe bangira umuyobozi nabonye izo mesaje nyinshi z'abantu ba felicita igihe ntwara guma igihe so hari okazio nyinshi nagiye mbona nziza aho abafana banjye inshuti umuryango wagiye wandika mesaje cyangwa uhamagara ariko ni bibi hari igihe bahimba nk'ikintu ukajya kubona ukabona ugufitiye impuhwe ugukunda arahamagaye ariko byo akenshi buriya abantu uko nabonye bateye iyo babonye umuntu ari mu kibazo ari n'igihe banga kwirirwa si no kukwitaza hari igihe banga wenda nko kujomba nko mu gisebe cyangwa nko nitubimubaza aragira ngo wenda turimo arahita agira complexe ko twabimenye sometimes ugasanga ubana n'abantu ahubwo wenda nyuma bakazakubwira tuzi ko twari tuzi ko ibintu bimeze gutya bamaze kumenya ukuri niko sosiyete iteye so akenshi abantu baba benshi iyo uri mu byiza kuko nta muntu utishimira kukwereka ko yaragushyigikiye iyo ibyiza nyine byabonetse hari ikintu ukomojeho cy'abafana abagabo cyangwa se abasore babaririmbyi cyane cyane abaririmbyi n'abakina umupira n'abagize gute babwira ukuntu bakundwa cyane n'abakobwa nabo rimwe na rimwe uwo mutego nabo bakawugwamo ku buryo ashobora gukundana n'umufana icyo kintu ntabwo kigeze kikubaho kera utari mariya ntabwo nigeze nkundana n'umuntu wenda kuko ari umufana ariko wenda mpereye nko kuri madamu nakundanye nawe tudahujwe n'uko ari umufana ariko nza gusanga yanakundaga n'ibihangano byanjye
yari umufana ariko ntabwo wenda twahujwe n'igitaramo ntabwo wenda yampamagaye nk'umufana mbere na mbere twahuye mu buryo butanapanzwe hanyuma turamenyana oya nubwo naje wenda hari nk'igitaramo cyanjye yigeze kwitabira mbere ariko akaba yarakitabiriye tutanaziranye nyuma tukazamenyana duhujwe n'undi muntu kuri okazi wenda njye ntapanze nawe atapanze n'uwo muntu atapanze tukamenyana bikarangira nyine dukundanye so ntabwo nigeze ntabwo nakubwira ko ari umufana twigeze dukundana ariko of course birashoboka ko ntabwo navuga ko nakundanye n'abantu benshi nanone ariko iyo ukora ibintu byiza birashoboka ko ushobora guhura n'umuntu abikunda wenda atari nacyo kibahuje gusa sinavuga ko nanone hatari abo twavuganye bakunda ibihangano byanjye hakaba hashobora no kuboneka okazi yo kuba wenda twakundana ariko bitabaye kuko kugira ngo uhuze n'umuntu mukundane hari ibintu byinshi bishingirwaho birimo wenda kuba mwakundana bitagendeye kuri ibyo by'ibihangano tumusubiza nyine nk'abanyapolitiki ku buryo tudashobora kubasha kumenya so mu magambo noneho make y'ikinyarwanda nta muntu nakundanye nawe twahujwe n'ubufana ariko impamvu nanze kuvuga ko nuko nzi ko mu bafana ngira n'umudamu wanjye abamo mu bantu bakunda ibintu nkora banambwira ko ibyo nkora ari byiza kuko hari nk'igihe ushobora no kuba ukora nk'ibintu ndakeka n'abahanzi benshi bibabaho abantu bakabikunda ariko ukaba utumva n'uburyohe bwabyo cyangwa ukaba wakwicara ukavuga uti ariko koko ibintu nkora ni byiza so igihe cyose nibajije icyo kibazo niwe muntu wa mbere umbwira ati ibintu ukora birarenze cyangwa akanambwira ati nigeze no kuza mu gitaramo cyawe kuko nakuze mbona ari we muhanzi mpunze nkunda ibyo ukora ariko nasubiza amaso inyuma nkasanga tutarahujwe n'uko ndi umuhanzi cyangwa wari umufana yego ushobora gusanga biri mu byakorohereje buriya no kutabizi oya byakorohereje nko guhita avuga yego oya nakoresheje imbaraga nagombaga gukoresha ntabwo navuga ngo ubuhanzi ari icyo bwamfashije cyane ahubwo bwaranambangamiye oya kuko urumva iyo ukundanye n'umuntu biri buvemo fiance bivamo umudamu bigeraho na famiye bimenya ikaba yanabiganiraho so icyo gihe rero hazamo opinions z'abantu batandukanye ese uriya muntu abahanzi ko bamera gutya mureke so urumva ari naho rero uko ubyumva ko byakorohera hari aho bigera ahubwo bikaba byanakubangamira kuko abahanzi rimwe na rimwe barebera kure hari igihe bakeka ko batari seriye ko wenda niba ibyo akubwira hari abandi benshi abibwira so ibyo ubwabyo bikaba byakubangamira no ku muntu ahubwo ugakoresha imbaraga zirenze zikenewe ese undi mugani burambye bifitanye isano nta hantu bihuriye no kuba kuko abahanzi bashobora urumva nyine uba wakunzwe n'abantu benshi kandi bitandukanye nyine n'umuntu usanzwe udafite ibintu akora bituma abantu bamukunda waririmbye indirimbo turayikunda tuyikunda kandi turi benshi turi ibitsina bitandukanye turi ego mu kinyarwanda n'ubundi nuko ngo nyine ko kwa mugani nta hantu bifitaniye isano ntibishobora no kubangamira umuntu wa mugani no mu buzima busanzwe bwo mu rugo yego ariko urumva nyine abahanzi nubwo nabo wenda bakundwa nyine n'abantu benshi abantu benshi nabo bashaka kuba profita ibyo wavugaga wavuze uti abahanzi ari igihe bakundwa n'abakobwa inshuro nyinshi abakobwa benshi rimwe na rimwe bashaka gutekinga advantage y'abo bahanzi noneho rimwe na rimwe wenda n'abahanzi bamwe na bamwe bakisanga bari muri pozisiyo y'aho afite amahitamo menshi ariko ayo mahitamo yose ntiyayifunguriye kuko arabizi nayo mu mutima we yuko wenda baje kuko ari umusitari noneho bigatuma rimwe na rimwe bajya muri iyo dilema yo kuba ari kumwe n'abantu benshi nawe ashidikanya ko bamukunda nawe atifunguriye so ibyo bikunze kubaho bitavuze yuko
abahanzi originally abenshi ari abantu batari serious ariko bitewe na n'isi babamo n'abantu bahura nabo hari ukeneye ko abantu babazi ko aziranye n'umustari hari ukeneye ko abantu bamenya ko akundana n'umustari hari ukeneye ko munifotozanya ngo nawe amenyekane hari uwakunze indirimbo zawe wenda amarangamutima atuma yumva gukunze ariko mu by'ukora atagukunze kuko nyuma ya rwa rukundo rwa niba ari coup de foudre hazamo ibindi bintu bituma urukundo none urubanyarwo ugasanga wenda yagukundiye kuri umuhanzi ariko ibindi byatuma muba mukundana bidahari so ibyo byose rero sometimes hari n'igihe wenda abahanzi babitangira bari innocent ariko uko bagenda babitindamo nabo bakiga bakagira icyo kintu cyo kwiyamvelopa ku buryo abari kumwe n'umuntu ariko atamwimariyemo bituma benshi cyangwa bamwe muri bo bashobora gufatwa nk'aba player bashobora gufatwa nk'aho batari serious kubera iki kuko 90% cyangwa 80% y'abantu bari kumwe nabo nabashaka kuba profita so nyeka ko abatabizera bafite rezo nabo kutagira abo bizera bituma batizerwa ku rundi ruhande bafite rezo kuko nta muhanzi rega abahanzi bava muri twe itandukaniro nuko aba yaravukanye wenda impano runaka aba yaravukanye impano yo kuririmba aba yaravukanye impano wenda yo gukina filime yo gushushanya yo kwandika igihe kikazagira ya mpano yatangira kuyikoresha igatuma abantu benshi bamumenya ariko originally aba ari umwe muri twe ari umuntu usanzwe hanyuma Tom hari umuhanzi ubona wenda uri mu Rwanda muri kamere mu Rwanda hari umuhanzi wumva yifuza gukorana nawe indirimbo ariko wenda ukabutaramugeraho hari impamvu zatumye utabasha kumugeraho kandi bino ubwo rero tutubwira niba hari n'undi wifuza ku isi bitewe n'indirimbo ndi bukore bigenda bivariya nshobora kuba ndi muri studio nkabona ino yajyamo kanaka cyangwa indi yajyamo kanaka so ndi umuntu uri open wizerera mu gufatanya uwariwe wese mu Rwanda ufite umufana umwe babiri batatu bane batanu icumi mpora nifuza gukorana nawe ariko mfite amahirwe ko si ibintu by'inzozi akenshi iyo mbitekereje n'ibintu biba bishoboka gusa biragoye kuvuga ngo kanaka cyangwa kanaka bose bitewe n'umushinga w'indirimbo nkoze kuko sindi wa muntu winjira muri studio mvuga ngo noneho ngiye gukora indirimbo ndi bukorane na kanaka ahubwo ninjira muri studio nshaka indirimbo maze kuyikora nibwo ntekereza ngo ariko washyiramo kanaka bitewe n'uko iyo ndirimbo mbona yajyana nawe so abahanzi bose bo mu Rwanda mba ndi open numva ndi open n'abantu nifuza gukorana nabo bishobotse nakora indirimbo bose nkabashyiramo cyangwa nkakora nyinshi ku buryo buri umwe agenda agira iyo mushyiramo hanyuma bo hanze bo rero nabo ni nk'icyo ni nk'uko nguko hari nabo n'uno munsi bavuga uti korana na kanaka si mpite mbishyuhamo kuko nzi neza yuko igihangano kidasohokeye igihe kibimfabusa yego nk'uwo wahita kubwira ati wenda korana reka mpite mvuga uwo nkunda wo hanze korana wenda na Beyonce wahita wumva ari ibintu biri aho byamara nonaha ntacyo byamara ariko ni ibintu byubakwa kuko ushobora gukorana n'umuhanzi hari ubundi umuhanzi witwa Lucky Dube ntabwo yakundaga gukora amakolabo ariko hari indirimbo afitanye n'umukobwa nibagiwe uko igenda ariko umukobwa ntazwi kandi indirimbo yaramenyekanye so ushobora no gukorana na Beyonce abantu indirimbo bakajya bayumva ari ya Beyonce ariko ngo nawe urimo bakanaryumvamo n'ijwi ryawe ariko ukaba utajya n'ahantu ngo bavuge ngo ni ukuvuga ngo experience inyereka ko iyo ikintu gikozwe mbere y'igihe kibimfabusa niyo gikozwe nyuma y'igihe kibimfabusa ikintu cyiza ni igikorewe ku gihe so kandi izina umuhanzi yubaka gukorana mbese ni nk'uko umuntu yagusohokana muri resitora cyangwa muri hoteli udasanzwe ujyamo noneho akakugurira
ibiryo wenda by'umunsi umwe expecting ko biri butumwe hitubyibuha kagira fresh air so ibiryo bigira kamaro n'ibyo uri gihe kinini eh asibyo uri ari byinshi cyane cyo kimwe rero no mu buhanzi gukorana n'umuhanzi bigira gaciro iyo ari ibintu ushobora no kuba wakongera ugakora n'ikindi gihe n'undi munsi atari kuba ngo kazi ubonye rimwe ni ukuba uri ku rwego rwo kuba wakorana na Beyonce indirimbo nyinshi kuba mukoranye no n'ejo mukaba mwakongera mugakorana n'indi urwo rwego rero ni urwego umuhanzi we yubaka ntabwo ari urwego ugezweho n'uko wakoranye na Beyonce indirimbo so sinzi niba gisobanutse kugeza ubu nyine hari abahanzi bo hanze twakorana ariko ari nabo mbona igihe cyaba kitaragera cyangwa ndamutse mbikoze kwaba ari nka kwakunda ushobora gukora ikintu ugamije kubaka izina cyangwa kwemeza ariko atari viable project iri y'ubucuruzi kuko ubu ngubu umuziki ni ubucuruzi ikintu ushoyemo miliyoni zingahe kiba cyagakwiriye kuba ayo mafaranga gishobora kuyagarusa ariko amafaranga ariyo yose wakwishyura kugira ngo ukorane na Beyonce uri umuhanzi nyarwanda nonaha njye mbona cyaba atari igihe cya nyacyo ariko mu myaka mike iri imbere ubwo bushobozi tubwifitemo ikibura ni ukubwubaka mu myaka iri imbere reka twitege kubona abahanzi bo mu Rwanda mu byo murimo kugenda mwubaka nyine mufite izo collabo wenda zo kuraho ku rwego rw'isi ntawamenya hanyuma ikiganiro cyacu kiragenda kivangavanga kuko Tom Close afite ibintu byinshi afite inshingano nyinshi umubyeyi ni umuhanzi ni umukozi wa leta mbese ni ibintu byinshi cyane niyo mpamvu biri buze kuza kugenda bigarukamo bivangavanze wenda kugira ngo abantu tugende turushaho kukumenya cyane ko ari nabwo bwa mbere twebwe twari tukwakiriye hano kuri Host TV show Tom ni izihe nama wagiriwe kera ukiri muto n'ababyeyi uyu munsi ukigenderaho sinzi wenda uwo mubyeyi mba ari papa cyangwa mama wigeze kuguha inama mu buto bwawe uyu munsi akaba aricyo kivuga uti iki kintu wenda mama yarakimbwe cyangwa papa yarakimbwe kandi cyamfashije kuba umugabo nyamugabo nta nama nibuka nagiriwe ariko hari umugani nyine bavuga mu kinyarwanda abantu bose barawuzi ngo kora ndebe iruta vuga numve nge nakuze mbona ababyeyi guhera kuri basogokuru bakunda igihugu bakunda u Rwanda ntabwo nagize amahirwe yo kuvukira mu Rwanda ariko iyo batubwiraga u Rwanda byabaga bimeze nk'uko iyo ugiye mu rusengero wumva bavuga mu ijuru u Rwanda twarufataga nk'igihugu cy'igitangaza birenze n'uko u Rwanda rumeze ubu ku buryo turugeramo twibajije niba ari rwo Rwanda twabonaga nako batubwiraga so urwo Rwanda rero abantu bakundaga rumaze kumera uku kuko njye iyo bavugaga u Rwanda nimajinaga ahantu hameze nk'uko ubona umudugudu wa Gacuriro muri Vision City nkabyimajina ndi umwana nuko numvaga u Rwanda rumeze bakazanamo n'akantu kavuga ngo ni igihugu gitemba amata n'ubuki so wimajinaga imigezi nyine y'amata n'indi y'ubuki so nka kumwe nyine bavuga ngo mu ijuru ngo ngo ari inyanja y'ibirahuri ibintu nk'ibyo so ibyo byanyigishije gukunda nyine mu rugo nyine gukunda u Rwanda ku buryo uno munsi mba numva nta handi hantu naba hatari hano n'ahandi nshobora kuhaba well ariko focus yanjye ni mu Rwanda ku buryo icyo gihugu rero mba numva ntacyo ntakora kugira ngo gikomeze gitekane mbashe kukibamo ntabwo njye nakwifuza ko abana banjye baba mu kindi gihugu niyo yaba ari mu gihugu giteye imbere cyane kurenza n'u Rwanda cyangwa cya mbere ku isi numva ko ibyo wubakiye iwanyu ibintu uboneye mu gihugu cyawe biruta kure ibyo uboneye ahandi niyo ibyo uboneye ahandi byaba ari byo byinshi kubera ko hano iyo ikintu umaze kucyubaka uravuga uti kindakirangije
ni nka kumwe wubaka inzu ukayubakisha amatafari beto bitandukanye n'inzu wenda wubakisha amabati so iterambere rero nabonera handi cyangwa umuntu abonera handi ngende ifata nka ya nzu yubakishije imbaho amabati ibiti kuko gusenyuka kwayo biroroshye kurusha cya kintu wubakishije nubwo isi yabaye umudugudu nubwo twemerewe kuba wajya no mu kindi gihugu gaturayo ariko agaciro urugero rworoshye reba agaciro umunyarwanda afite uno munsi nako yari afite mu myaka wenda 15-20-30 ishize ni ibintu bibiri bitandukanye so isoko yabyo rero naha so ni ikintu nyine nize cyo guha agaciro igihugu gukunda igihugu by'umwihariko gukunda igihugu ni ibintu nize ariko ntabibwiwe mbirebye mu byo bavugaga nagize amahirwe ko mu Rwanda ababyeyi banjye baje mu gisirikare baza mu rugamba so ku buryo nanjye n'uyu munsi mba mvuga ngo iyo nza kuba nari mukuru bihagije nari kuba naraje bitewe nyine na rwa rukundo navugaga badutoje n'uyu munsi icyaba icyo ari cyo cyose mba numva mu byo mba wenda numva ntabashije kugeraho nuko ntabaye umusirikare kuko ubusirikare numva ari rwo rwego nyine umuntu ageraho bikagaragara ko yatanze byose yari afite kuko baba batanze n'ubuzima bwaho ariko amahirwe mbona yaba ari ayo mu kazi yaba ari ayo mu buhanzi yaba ari ayo kwandika maze nandikira abana maze kwandika ibitabo byinshi ariko ngerageza kugira isomo nsigamo kugira ngo ne kwandika igitabo gusa kigiye kumpa amafaranga ariko kigiye kugira itafari kigira gishyira wenda mu mitekerereze y'umwana muri ejo hazaza he vis-à-vis u Rwanda so ni ikintu navuga nabigiyeho ntabwo bambwiye ngo genda ugikore ariko buriya iyo umuntu akikweretse ukiga neza kurusha icyo akubwiye nakubwira ngo pole kuba gukura nyine ukagera ku bintu byiza nk'ibyo ugezeho uyu munsi ufite umuryango ufite poste nziza turakuzi nyine utavi ababyeyi badahari kugira ngo babibone nibaza ari igikomere wenda umuntu ahorana mu mutima nubwo yakomera ariko nibaza ko ari ikintu umuntu nyine agendana ntabwo buriya imyumvire uko umuntu agenda akura ari igihe igera ngo igahinduka ari ibintu ubona ukabona ko ari uko nyine byagombaga kuba kuko siniyizi nubwo hari bizwi cyangwa byemerwa gutyo ko mbere y'uko umuntu aza hano ku isi hari ahandi aba yarari ariko siniyizi ndaho hantu uvuga ngo ngiye kujya ku isi ariko nisanze hano kandi nkeka ko n'ababyeyi banjye ari uko byari bimeze kandi nkeka ko na mbere y'uko wenda bapfa nawe wigeze avuga ati tugiye gupfa so ni nka universe yabisemo gutyo cyangwa ni imana uko abemera imana tubyemera iba yarahisemo kubigira uko so iyo rero ngewe nyitijwe kubaho mbifata nk'amahirwe nagize aho kubarenza buriya iyo uriho hari muri bibiliya hari sinzi ngo ni igice kimeze gutya ariko ni expressions zimeze gutyo ziba zanditsemo ngo akora ibi arangije arapfa ni ukuvuga ngo nabo baraje bakora ibyo bakoze baratubyara barambyara n'abavandimwe banjye barangije barapfa so mu byo bari baraje gukora hari harimo n'uko nanjye ngomba kubaho so that's enough kubyumva gutyo bituma sinange gusa kuko buriya muri uru Rwanda igitangaje ni ukubona umuntu turi mu myaka imwe cyangwa uturuseho ufite ababyeyi cyangwa ufite ababyeyi bose iyo ugize amahirwe uba ufite umwe so ibintu rero by'ubupfubyi ni ibintu bisanzwe cyane ku buryo sinzi ko ari n'umuntu ukibitaho umwanya ikindi nabonye ni uko n'umukecuru ufite imyaka 90 ajya agira igihe cyo kwibuka se na nyina kandi wenda baranapfuye muri circumstances ziri natural kuko uko byagenda uko ariko kose
nta yindi genocide izaba muri uru Rwanda ewa kuko ni ibintu twiyemeje ariko ari igihe abanyarwanda bari muri iki gihugu bazabatagihari hari abandi yego icyo gihe nta genocide izaba yarabaye bizaba ari natural occurrence so gupfa rero ni fenomene iri natural igomba kubaho kuko dufite igihe cyo kuvuka gukura no gupfa so ikinyenza ahubwo ni ukukoresha igihe cyawe neza igihe cyanjye ugomba kukiririmbamo nkagikoramo akazi nkakiriramo abana banjye kugira ngo nabo bazakora ibyabo nkagikoreramo igihugu kuko hari ibyo nshobora gukora nibwira ko ari ibyo kwiteza imbere ariko bikaba binafitiye n'igihugu sosiyete ndimo y'u Rwanda nyine bikaba bifitiye akamaro so izo nizo nshingano nyamukuru mfite umunsi nzazirangiza nanjye bazavuga ati yakoze bakora ibi arangije arapfa so rero kuba batagihari nabavuze nshaka kuzana rwa rugero ariko ni na byiza ko mbavuga kuko hari ibintu muri mu nsengero bakora bifite igisobanuro kivugitse ukundi mu Kinyarwanda byitwa ngo guterekera yego iyo babivuze nyine kuko ari ibintu byakoreshwaga kera ari imvugo zakoreshwaga kera abantu bayifata nabi ariko niyo uvuga umuntu babyita kumuterekera nimo mbese kumwibuka ubumugaruye muri memory ugatuma abasha kubaho buriya kubaho ntabwo ari ukubaho by'umubiri ahubwo umuntu ashobora kubaho no mu bitekerezo iyo umuntu wenda yazanye impinduka akazana impinduramatwara ku isi akinspiringa abantu igihe cyose bavuga ibyo yakoze abagikomeje kubaho so ni ibyo ni ukuvuga we ntabwo bijya bikugarukamo wamaze icyambaho ni nk'uko naba ndi i Burayi nkakumbura abana banjye ntabasha guhita mbabona unfortunately wenda iyo nkumbuye nk'ababyeyi banjye hari igihe mba ntazongera kubabona vuba ariko mba nzi ko ni nka bya yindi aho bagiye niho twese tugana tuzongera duhure ibyo urabyizera cyane ko igihe kimwe tuzongera tugahura n'abantu cyane cyane rwose hari abantu nyine iyo yagize ibyago byo kubura ababyeyi be akubwira ati iyo mbyaye iyo nagize ibirori runaka icyo gihe arongera akagaruka nkongera ngasubira inyuma nkongera nkacika imbaraga nkongera ni ibintu biri inevitable kuko ntabwo umuntu abihitamo ntabwo abantu gukomera kwabo kumeze kimwe tuvuge nka hari abantu bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi muri 1994 bamwe muri bo babaye strong babaho ubuzima bwabo burakomeza bubaka imiryango hari n'abandi bagize ibikomere bibatera trauma ku buryo gukomeza ubuzima nyuma yaho bitakunze uko byagakwiriye kubaho so yaba uwo byakundiye ntabwo wavuga ngo biri entirely kuri we niwe wabiza niwe mbese bya niwe yarakomeye nyine yabaye intwari ngo hari kidasanzwe wenda yakoze kirenze cya wa wundi byananiye twisanze turi uko turi yego so yaba rero umuntu nyine unyura muri ibyo bintu akibuka ababyeyi be ni ibintu biri natural ni ibintu bisanzwe ariko uko nge nizera nuko kuko mbirebera ku kuntu ntekereza abana banjye iyo ndimo gutekereza nk'abana banjye mba nifuza yuko ibyo nagezeho byose bazabikuba kenshi ntabwo kuko mvuze kabiri kwaba ari ukubara imita ariko nakwifuza ko umwana wanjye azagera kuri achievement zikubye kenshi zo nagezeho sinifuza kumubona ababaye nifuza kumubona yishimye sinifuza kumubona afite depression so rero iyo mbitekereje gutyo ngerageza kubibaha yego nakuvuga ngo niba hari ibyo nifuriza umwana wanjye ngerageza giye nanjye kubiha umubyeyi wanjye niba wifuza ko uwawe yatera imbere gerageza kubaho kugira ngo nawe ibyo umubyeyi wawe yakabaye kwifuriza kuko nicyo umubyeyi wese yifuriza umwana ukimuhe kuko niyo achievement ya mbere ushobora kwibeshya ngo umwana ashobora kwibeshya ngo ababyeyi bankorera ibi kugira ngo nzabakorere ibi oya
icyo umubyeyi yifuza cyambere no kuba umugabo nuko outcome kuri wowe iba nziza nuko ucahana abantu bakurespectinga nuko baca kuri ibi bintu bakavuga ngo these are achievements zako zagezweho n'uyu muntu icyo kintu rero nabwo wakigeraho waraheranwe n'amateka uhora muri past biragoye kuba wava muri passé ngube muri présent iyo ari uko ngo ukomeze yego buri giye wumva ko hari ibyo wageze ariko byakabaye byiza hari umubyeyi hari umuvandimwe ariko iyo umuntu yavutse akava mu nda ya nyina bagakata umukondo bagakata cordon bivuze ko ubaye an independent entity iri connected ku mubyeyi wawe mu maranga mutima ariko nawe uvukiye kubaho uvukiye kubaho ntabwo uvukiye ho kuberaho we uvukiye kwiberaho buri muntu abafite misiyo ye yamuzanye ku isi hari ibyo ugomba gukora hari ibyo ugomba kugeraho ariko inshingano ya mbere y'umubyeyi ni ukugufasha kubigeraho igihembo cya mbere cy'umubyeyi ni ukubona wabigezeho soko wamugiriye kukiriyo ngo ukimareho imyaka ijana cyangwa ngo uhore ubabaye kubera yuko ataje mu birori byawe cyangwa atakoze iki ahubwo ni ukugira ibyo birori kuba wabigize ubwabyo wamuhaye igihembo kuba wenda ikindi buriya hari ikintu gitangaje Imana ikora ari igihe ubyara umwana ukabona afitanye isano afitanye ishusho n'umubyeyi wawe kandi umwana hagati yawe hagati ye n'umubyeyi wawe harimo wowe nyine ni ukuvuga ngo ababyeyi bacu n'ubundi bakomeza kubaho mu bana bacu no muri twe ushobora kubona musaza wawe cyangwa mukuru wawe ukabona ni mama cyangwa ni papa so icyo ubwacyo nubwo wenda bamubuze wenda yapfuye yagiye ashobora kuba akiriho muri wowe abakubonye bavuga batuzi ko ni se musa cyangwa ni nyina musa noneho bagakomeza no kubaho mu bana bawe so uburyo bwiza rero bwo kubaterekera so guhora mu kiriyo ubabaye ahubwo uko uhora ubabaye bigutesha focus y'ibyo wagakwiriye gukora byakuzanye ku isi kuko ntabwo waje kuberaho undi muntu yego ntabwo umubyeyi aba yarakubyariye kugira ngo umubereho kugira ngo uhore nyine akubera igisitaza akubera umutego guholdinga back utuma udatera intambwe ujya gutera intambwe ariko ukavuga uti iyo mama baza kuba ari aha iyo no uko nyine kuko imyaka ducamo progression ducamo n'ababyeyi bacu baba barayiciye niba waragize imyaka itanu y'amavuko na mama wigeze kwigira ugize icumi ubwo bivuze ko na mama wigeze kwigira ugize 20 wenda yakubyaye afite 25 ugeje 25 bivuze ngo nawe yigeze kwigira ugezaho noneho wagakwiriye kubaho gutekereza nk'uko nawe muri icyo gihe yatekerezaga cyangwa umurenze nka kumwe twavuze ababyeyi bifuriza abana babo so guheranwa n'amateka ni ibintu byizana ariko ntuza mfite experience cyangwa uko mbyumva nuko iyo ubaye conscious yuko nubivamo urabivamo nushaka kubivamo urabivamo ni nushaka ko biguherana biraguherana yego ukabubizi iyo uteye intambwe yo kubivamo ubigumana nka memoire cyangwa nk'urwibutso ukishamo ukabibuka ukabakumbura ariko ntabwo biguherana nk'amateka ngo uharane kwigunga depression agahinda katarangira ngo wabuze umubyeyi after all ibiri natural nuko umubyeyi wawe agomba gupfa mbere yawe niba yarakubyaye afite imyaka 30 uzagira imyaka 30 nupfira igihe yapfiriye uzagira imyaka 30 yo kuba hadahari yego sibyo se ni ukuvuga ngo niba yarakubyaye afite imyaka 30 arakurusha imyaka 30 nageze imyaka 100 agapfa azapfa ufite 70 niba nawe ugomba gupfa ku myaka 100 uzabaho imyaka 30 mutari kumwe so ni ibintu biri inevitable so of course ntawe ndi bugaye kubera ko wenda yagize intege nkeya kuko baravuga ngo utabusya abwita ubumera cyangwa agaho kari ku wundi karahandurika sinshaka kumera gutyo ariko you are useful to your parents uri muzima urimo guhangana n'ubuzima kuruta urwaye depression
kuruta ufite ibibazo kuruta wahiranwe n'agahinda uko rero ubwo ako kamaro wabagirira udafite depression kambere ni ukuba nawe ubwawe wakigiriye umubyeyi wari wese uzarebe mu bigo bagisoma amanota y'abana ku murongo iyo umwana abaye uwa mbere umubyeyi ahita asimbuka aga celebrating atubona umwana wanjye nicyo umubyeyi akeneye kukubona niba uri umuhanzi uridinga niba uri ku kazi wabonye promotion urimo gukora neza niba uri umusirikare wakoze akazi kawe neza niba uri umupolisi gutyo niba uri nicyo kintu akeneye tuvuge rero yuko aho bari ibyo turimo babireba akabona waratwawe n'ibiyobyabwenge akabona uhora wigunze akabona ntacyo wimariye urimo kumwica kenshi yego wow Tom wenda turimo tugana no ku musozo inama zawe zo ni nyinshi ibitekerezo byawe ni byinshi kandi byiza nibaza ko buri muntu wari wese udukurikiye agenda akuramo ibye ngira ngo ugende unabibona mu interview ugende ukora ahantu henshi abantu benshi bavuga ko bagukunda ese bira bintu byakira ute iyo abantu bakubwiye ngo dukunda ibitekerezo byawe ubyakira gute mita nibuka Yesu bari bumubambe kuntu yamanutse abantu bose bameze gutya umunsi wo kumubamba bati turashaka baraba so ni mbishimira Imana ariko I keep my feet on the ground kuko wakubwiye ko agukunda nawe wakwanga so ni bakomereza aho ariko urukundo rwa mbere nyene n'urwuko ni inkuru y'igitaramo bazakitabira cyangwa indirimbo za soka bakazi streaming ako byo rero nituvuga kwa mugani ko dukunda n'umuntu tujye tubigaragaza mu bikorwa biraryo hakiri hari essence ihanze bahite banyarukira kuri channel ya Tom Close voilà bakandeho bazumve ukore ukopie link muri browser yawe upestinge muri group za WhatsApp urimo cyangwa kuri social media yawe yeah werekane nyine ko Tom Close wamukunze urwo ni rwo rukundo rukomeye cyane turi kutubaza wenda nka tubiri cyangwa dutatu twamatsiko twa nyuma ujya mu isoko cyangwa ufite abantu bakuzanira nk'imyenda inkweto wambaye neza hagataho sinzi impamvu ntabikubwira detaye nabyibagiwe ariko mbese ujya mu isoko ukagenda ugaciririkanya uti ni bitanu ariko ndabaha bibiri cyangwa aba ibintu byo guciririkanya ndabikora kuko buriya ifaranga kuri bona biragoye gusa nifuza ko nyine nazagira aho ngera nkaba ntagiciririkanya nubwo bigoye kuko akenshi usanga duciririkanya ku bantu tutagakwiriye guciririkanyaho hari ifoto nabonye y'umuntu ufite niba ari amagi cyangwa imbuto ku muhanda noneho bavuga bati usanga abantu baciririkanya kuri aba ariko wajya nko muri supermarket runaka izwi igiciro bashyizeho akaba ari cyo wishyura so rero guciririkanya kuri abo bantu uri bujye wenda tuvuge mu iduka rya brand runaka bakakubwira bati ingofero ni ibihumbi 50 kuko wayikunze ukayatanga ariko wahura n'umuntu ufite ingofero ibyo bihumbi 50 yari abikeneye kugira ngo wenda asubize umwana we mu ishuri wa mukire we ayo mafaranga arawenda aramufasha kujya kuri beach muri kuri Miami beach agende yicare ku mucanga so ngize amahirwe nazagera kuri revo yo kudaciririkanya ariko ubu urabikora ubu ndabikora rwose ariko ntabwo nkunze kujya mu masoko cyokora iyo ngiye kugura imyenda kuko nkunda kwigurira imyenda hari abantu banyambika ariko akenshi njya no mu isoko nkajya kubonana nabo kuko nibwo iyo akuzani hari igihe akuzanira bikeya agasigaye wenda n'ibindi wakabaye uhitamo ariko iyo mpigereye hari n'igihe mbona ibyo batakekaga ko nakunda akaba ari byo nkunda ariko hari n'ibindi byinshi madamu wanjye ahaha cyangwa nkaba mfite umuntu ubinshyirira hamwe nkaza kugenda nkabifata so isoko ndijyamo ariko mu buryo butandukanye n'ubusanzwe kwiyitaho bijyanye uruhu rwawe abastar nyine bagomba kuba musa neza mu ufite fresheri nk'izo ufite hari uburyo budasanzwe bundi wowe ukoresha nta budasanzwe uburyo ngerageza gukoresha nabwo gake ni fasting
kugira igihe cyo kutarya ariko nabwo si cyane nka kera kuko buriya mu kutarya harimo umubiri ubuhaye ubushobozi bwo gukira bwo kwivura hari abantu babikozeho ubushakashatsi bigaragaza ko ugiye ugira igihe runaka rimwe mu cyumweru iminsi runaka mu kwezi ukavuga uti kutarya si ukuvuga kubireka umunsi wose ariko kugira amasaha menshi uhereza umubiri kugira ngo usonze ubashe gukoresha ibiryo wibikiye ubashe ibice bishinzwe kukuvura ni nabwo biba bikora buriya ngo umubiri wifitemo ubwo bushobozi Imana yawuremye ushobora guhura n'indwara ukivura cyane nanone unarema n'ibimera kuko buriya mu bimera habamo imiti turya kugira ngo byunganire nyine iyo system idufasha kwivura so ngiye rero uburyo nkoresha nubwo siporo nyikora gake ariko ni ngombwa nabyo biri mu bintu mba nshaka kongera cyane okay ibyo byo byose byukoresha birakora kuko ntabwo tubona uri umeze ukuntu kutari kwiza nk'uko umuntu dutekereza nka Tom Cruise yakagombye kuba ameze hanyuma ni uwuhe murimo uzi gukora mu rugo ndateka iyo nabonye umwanya ndanabikunda nzanakora na resitora rimwe nzajya neka shatu zazamo turi benshi so iyo mbonye umwanya nateka ariko hari ubusigaye nkubura kubera ko mba mfite ibintu byinshi ariko ni kimwe mu bintu nkunda ni uwuhe murimo w'ubwawe uzi neza ko wikorera nta wundi muntu ushobora kugukorera mu rugo si uko nta wundi ariko buri munsi ni terera ipasi iyo ndi bujye buri gitondo kimwe mu bintu nkora nkitamo imyenda ndi bwambare nkatera n'ipasi wenda ni ikintu abantu bakwibaza si ubundi ariko mfite abakabaye bayitera ariko ndabyikorera mfite n'ibindi nkora ariko ni akantu nzi neza ko ni nk'umuco wanjye wa buri gitondo ibindi biravariya ushobora kwikorera ibi ejo nkikorera ibi mfite umudamu unyitaho mpa nk'icyayi akakinegurira ku buryo byamaze no kuba umuco iyo atakimpaye ngenda ntakinyoye ariko nk'ibyo byo gutera ipasi ndabyikorera hari n'igihe nterera n'abana n'abandi bose so ni akazi gasanzwe ariko nikorera buri munsi ubwo urabikunda oya ntabwo mbikunda ntabwo mbikunda ariko ni ikintu ugomba gukora kuko niba uhisemo umwenda uri bwambare biterwa na mudu mbyukanye of course hari umwenda ntakwambara ku wa mbere cyangwa ku wa kabiri cyangwa ku wa gatatu cyangwa ku wa kane nambara ku wa gatanu cyangwa nakwambara ku wa gatandatu gutyo ariko ngomba kuwuhitamo mbere y'uko nkwambara ikindi nanone nkunda kwiyogereza nk'abana nko muri nka wikendi igihe tujya muri siporo twataha nka boza bose ukajya ubwira umwe ngwino n'undi ngwino ngwino mpaka bose barangiye wawu icyo ngicyo gihuriyeho na nonese tuganira yambwiye yuko ari umurimo we ni we wenyine uwikorera wo kwiyogereza abana ubwo muragihuje gihuriyeho ubwo mugihuriyeho njye sibyo uboza buri munsi ariko mboza okaziyonere mu byo kurya ni icyo ukunda cyane ntabwo ndi umuntu ukunda ibyo kurya njyewe buriya ngize amahirwe ikintu cyitwa kurya ntabwo cyaba kiriho haba hari ahantu ugenda ugakora gutyo ugahita uhaga kurya si ibintu nkunda ariko ndubirije kubikora kuko umuntu agomba kubaho yariye kugira ngo ubeho ni uko ugomba kurya nyine ukabona intungamubiri hanyuma ibiryo navuga nkunda si ubwo ni ibihe ni ibiryo bya kinyarwanda ibijumba imyumbati ibishyimbo nizo mboga nkunda cyane kawunga ni ibyo biryo nyine bimeze gutyo ariko
hari ibiryo kenshi njya nubwo nzi ko ntabikunda ariko nk'iyo ngiye nk'ano hari ibiryo byinshi buri gihe nisanga nabyaruye byitwa umuceri umuceri simukunda ariko sinzi impamvu utajya ubura ku isahane ngiye kurya ahubwo urawukunda utabizi ntabwo nkukunda ariko urabanguka hari ukuntu nta resitora wajyamo ngo uburemo umuceri no mu ngo usanga abantu benshi nibyo biryo bakunda guhaha nibyo bijumba kenshi usanga no mu ngo bitanahaba kuko ngira ngo bisaba kujya mu isoko ariko umuceri kuri botike wawubona cyangwa wajya ahantu muri alimentation ukawugura so nubwo nkunda biriya ariko inshuro nyinshi nisanga umuceri uri aho hafi yego icyo kunywa nkunda icyayi icyayi cy'amata cyangwa ji ntabwo nywa inzoga yego buriya umuntu ajya kuri stage atanyweye bikaba bigakunda ahubwo se wanyoye byakunda kandi ndibaza ari bwo ubutareba abantu nyine ku buryo batari bugutera isoni batari uri umuhanzi rero ugirira abantu isoni ntabwo uba uri umuhanzi wa nyawe kubera ko iyo uri kuri stage nuko abo bantu nyine baba baje bashaka kukureba ubwo ufite ubwoba rero uba ugomba kubwikuramo kuko deja kuba baje kukureba ni confidence biguha ituma wagakwiriye kujya kuri stage uri sober ku buryo ushobora no kuraranganya amaso ukamenya ngo kanaka yaje kanaka arahari ukaba wanareba ko bakwishimiye cyangwa urimo kuririmba nk'indirimbo wabona batayikunze ugahita ufatirana vuba vuba ugahita uyihagarika ugakomeza ku yindi mbese nibwo ubura weya y'ibirimo kukubaho ariko iyo wasinze cyangwa wanyoye ibiyobyabwenge nkeka ko hari communication ibitagenda neza kugira ngo umuhanzi mwiza ubashe gukora performance neza nuko haba hari iyo connection iyo rukuru ziri hagati yawe n'abo bantu uri imbere ni ryari ni nacyo cya nyuma ni ryari mu buzima bwawe wicara ukavuga uti iki kintu nageze ku bintu byinshi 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 ariko iki numva ndi fier ikintu nishimira achievement ikomeye nagize nishimira nuko nabana no kugira umuryango kuba nzi mfite abantu nzi neza ko batangambanira kuko umwana wawe kugira ngo agere ahantu akugambanira bikomeye abantu nzi neza yuko ndamutse ndi mu byago bashobora kumbwira ko bababaye nkumva ko nta buryarya bubirimo abantu nzi neza yuko babonye ndi mu kibazo nyine bashobora no kwemera bagapfa cyangwa bakitanga of course hari uko iyo bakura bagenda rimwe na rimwe abantu bahinduka bakirimamo n'umutima wo kwikunda ariko nibo bantu iyo ufite umuryango wawe direct umugore wenda n'abana umugore n'umugabo bahinduka ariko abana bo uri shuwa ku ijana ku ijana batahinduka so ariko no kugira umuryango ndabizi neza yuko ndamutse ngize ikibazo mfite abampangayikira mfite umugore wampangayikira mfite abana bampangayikira iyo niyo achievement nyamukuru numva nishimira kuba narabashije kugeraho ikindi kubigambirira bigakunda kuko abana bose mfite hari igihe nigeze kubaho mbafite mu nzozi ari nk'imibare ariko kuba mbafite none hari bazima ari abantu mfite isura yabo amazina yabo so icyo kintu ni achievement nziza nishimira icyanyuma ubwo wenda ni kutubwira igihe ese yo album yarasohotse concert ya izaba ryari concert izaba ariko atari album ndashaka nari maze igihe kinini urumva guhita ndamutse nje nkahita nishyuza abantu kuza mu gitaramo naba ntabaye fair nari maze igihe kinini nkora umuziki ariko mu buryo butawushyizeho imbaraga nyinshi so igihe rero kirageze yuko nongera guha abantu impamvu yo kuza mu bitaramo byanjye ndabizi ko ndamutse nkoze igitaramo ntabwo nabura abantu baza ariko nkeneye yuko bazaza koko bazaza koko bazaza n'imizi n'imiganda kugira ngo rero icyo kintu kibe ni ukubaha ibihangano byiza byinshi so ndi muri iyo mishinga ndi muri studio ndi muri
mfite gahunda nyinshi zo gukora ama video menshi so mu minsi y'imbere bazakomeza babona ibihangano igihe nikigera akaba ari the right moment akaba hari venue ikwiriye akaba hari ibyo bihe nibihura nka kumwe nyine kugira ngo ubwira kabiri bubeho izuba n'ukwezi bibanza guhura so igitaramo kizaba ntabwo ari cyo nshyize imbere cyane icyo nshyize imbere uguha abafana ibyiza bishimira umunsi izuba n'ukwezi nyine bizahura ubwira kabiri bukaba igitaramo kizaza tutegereze twihangaye reka tudukunze indirimbo ziri kuri albumu hanyuma wa mugani nizambere ngiye hari nk'indirimbo yawe ya kera n'ubungubu njya nicara nkibaza ko iyo ndirimbo nayikundiraga iki ko nari umwana abo bantu batari beza ntabwo nari nzi mu buzima si beza buriya wari ufite utwana tw'inshuti zawe sibyo twambangamiraga birashoboka kuko nzi ko nayikundaga cyane ku kigero cyo hejuru ntabwo kandi urumva hari kera hari hakirimo n'ubwana Tom inama ya nyuma wenda wagira nk'inama se isomo ry'ubuzima ku bajene by'umwihariko wenda icya mbere ni uku niba ari kubyo byose turimo turavuga mu kinyarwanda ubwo hafi ijana ku ijana badukurikiye ni abanyarwanda wenda hari abanyamahanga bakeya bumva ikinyarwanda cyangwa benshi kuko ushobora gusanga ufite abantu benshi Burundi bakurikiye ino cano kandi abarundi n'abanyarwanda ni nk'aho ururimi tuvuga ari rumwe so inama so icya mbere ni uko nagiye mbivuga n'ubundi mu byo navuze mbere kuba turiho ntabwo ari impanuka kuba buri umwe wese ariho buriya imana irakomeye izi n'ubwenge bwinshi ku buryo ibizi ngo iki kirakenewe kiriya ntigikenewe ikaba yanagikuraho so kuba tukiriho ni uko dukenewe hano ku isi kuba nawe ukiriho kandi si uko Tom Close akenewe cyane kukurusha cyangwa mugenzi wawe wenda ubona witwara neza cyangwa ugeze kuri byinshi wowe utarageraho ahubwo ni uko hari ibyo nawe ugomba gukora cyangwa ugomba kugeraho hari icyo nyine twaremewe hari ibisubizo tugomba gutanga hari ibisubizo tugomba gutanga ku isi mu buzima bwo ku isi hano so icyo kintu rero iyo umuntu akimenye agerageza kukishakamo agerageza kureba ukavuga uti se ngiye ubwo Tom wenda we yabereyeho kuba yaririmba yakwandika ya buriya hari n'ibindi nzakora nyuma wenda ubu ntaratangira gukora ariko nkora kuko nabyo kugira ngo umuntu abikore bijye aho bigaragara bisaba yuko abitegura igihe kinini behind the curtain hari igihe muzamubona filime za Tom Close ariko byose bigamije gutanga ubutumwa no kugira icyo byigisha wenda agiye niwo muhamagaro wanjye wenda wowe umuhamagaro wawe ni ukuhostinga abantu bagahembura imitima y'abantu bagafasha abantu ni ugutanga iyo platform wenda udukurikiye nawe afite ibye ariko wenda abona bidashayininga bitaburiya kurenza iby'umuhanzi cyangwa umunyamakuru cyangwa socialite cyangwa umuyobozi ariko imana iza kubona bidakenewe ariko waraciyeho ariko uza ukaba ugahita wipfira cyangwa ntunirirwa ubaho kuba rero ukiriho ni uko nako kantu wita gatoya urugero rworoshye ku mubiri bakubajije bati ni ibihe ni ikihe kintu kirwara ukababara cyane ushobora gusanga ari nk'iryinyo cyangwa urwara kandi niko gace gatoya ku mubiri bivuze ngo iyo karimo kubabara nibwo umenya ko kuba katababaraga kari kaguhaye amahoro menshi so nawe rero kuba udahari cyangwa kuba uriho kuba ugihari nibyo bigaragaza yuko hari assignment ugifite utararangiza gukora so yimenye kandi ugendere kuri cya kintu cyo kuvuga ngo agaciro kawe cyangwa k'umuntu kagenwa n'ibisubizo yatanze muri sosiyete arimo cyangwa abantu abana nabo menya misiyo yawe
hanyuma uharanire kuyigeraho. Si ukuvuga ngo uyigereho hanyuma wipfire, ahubwo uyigereho. Igihe cyawe cyo gupfa n'ikigero uzagende ntacyo wishinja. Uvuga uti ibyo nagombaga gukora narabikoze. Then ikindi nsorezaho mbwira Abanyarwanda. Nabyo nigeze kubivuga, turi mu bihe byiza bitigeze bibaho muri uru Rwanda. Njye niko nabyita. Nta gihe uru Rwanda rwigeze kubaho ngo rutekane imyaka 20 na irenga, wenda nta ntambara ibaye. Nta bantu bapfuye. Birashoboka ko mu gihe cy'abami hari igihe wenda byabayeho, ariko sinari mpari wenda. Ariko mu bihe nshobora kwibuka, uri bwumve ngo muri za 59 habaye ibi, muri za 60 nahaba ibi, muri za 70 nahaba ibi, muri za 90 haza ibi, muri 94 haba jenoside, muri za 96 hari abacengezi. Ariko kuva icyo gihe ibindi bibaho, twagize amahoro. Ibi bintu rero si ibintu biza nk'impanuka, kandi si n'ibintu dukwiye kubona ngo tubirenze ingohe. Bikwiriye kumenya ko ari ibintu byaharaniwe, naho wicaye ugaharanira ko bihora gutya. Ugaharanira ko bihora gutya, ahubwo nawe ukipozisiyona mu rwego rwo kubibyazamo umusaruro. Ese ko igihugu kirimo gitera imbere, ko ibintu bimeze gutya, ko aho umunyarwanda agiye bamuha agaciro, ko kuko ubu kuba umunyarwanda bifite agaciro kanini ku isi kurenza uko byari bimeze mbere. Dufite ibihugu byinshi ushobora kujyamo nta viza, dufite ahantu henshi ushobora kujya ugakora business bakakwizera kuko uri umunyarwanda. Impamvu ninkomeza mvuga igihugu, ubwo ndavuga n'ubuyobozi bwiza dufite, duhereye ku muyobozi mukuru wacu dufite muri iki gihugu, Paul Kagame. Ayo mahirwe rero dufite tuyasigasire. Kuyasigasira ni ugutuma bikomeza kumera uku, bikabana byiza kurushaho. Aho byasaba gushyiraho umubiri cyangwa gushyiraho ubuzima cyangwa gushyiraho imbaraga, ubikore. Hanyuma unajye no mu rwego rwo gutanga ibisubizo kurusha kuba ikibazo. Niba uri umuhanzi, kora cyane ku buryo bigutunga. Niba uri umunyonzi cyangwa umumotari, bikore neza ku buryo ya moto imwe wari uriho zibe ebyiri zikaba eshatu zikaba enye, kuko hari ababigezeho birashoboka kandi bavukiye amezi nk'ayo twavukiye. Hanyuma nitugeraho tube ibisubizo, deja niyo twakwipfira, tuzaba twamaze kugera kuri za ntego zatumye tuza ku isi. Tom, wakoze cyane kandi urakoze cyane ku nama zawe, urakoze ku mwanya wawe, urakoze kuri contribution yawe kuri Host TV show, by'umwihariko natwe twakwakiriye. Wakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Ndabizi ufite ibintu byinshi, ariko wigomwe ubonamo uyu mwanya wo kugira ngo tuganirize, twungure ubwenge uko byagenda kose. Ntabwo ikiganiro gishobora kurangira kingana nk'icyo tugiranye, nta muntu niyo yaba ari umwe ugize ikintu akuramo kandi kizamufasha mu buzima bwe bw'ahazaza. Wakoze cyane rero, Imana iguhe umugisha. Murakoze namwe. Bye, mwakoze cyane.